Sorry ass DJ. Ahubwo ngiye kintu namufasha, urumva iyi nama bagisha muyikore nk'ibyaha iriya demu imwe twiganye. Uvuze ngo icyumweru ntabwo iri cya kane 12. Umaze kubyimba indaya nk'iyi wavuyemo wowe nuko staff zifashe kugwamo gusa nyine se. Mumike se yo mani mugire ahubwo nkorera umuta yicaye hariya ahantu urimo kumureba reka hariya hariya ushaka ahantu hakorana n'amakuru ntabwo ari gucika gutuma abasivile nk'aho wese aragenewe kandi twigana imwojozi nabizana niba kuzi ngende nko gushiturira arahanza aho umusore ahita gusanga abatumenya ntarebe twaba twigana aka kandi kumva yewe yaba urazi igihe reka ahubwo nkumike mwana mukuru. Let go big George. Mbwira rero byari pati ishyushye. Indaya nk'iyi. Abana. Ko nyine yabugiye nta hejo niboneye ntabwo nyibwirira rata aha. Hari irenge nashakaga kumukozaho tu. Rege ariko abasore b'iki gihe ntabwo se wambwiye mu kinyarwanda kizima ibyo nganyatsa ntari bitwumva. Nyine nendaga kugushonesha ko naguyemo. Waguye watakara twumve nyine nabi ahubwo se ho munihe musaba. Ntari bimbwiye. Naguyemo nagukopesa karasi numva ndagukunda tu nagira ngo nzigukoze uzimenye tu. Ubwo warankunze cyangwa urambeshya ahubwo b'iki gihe muri indyarya apfa kubyemera wamenya niba warankunze wasanga unambeshya. Ngiyeho gato ngiye kureba umuniga wanjye. Usubise ugenda aka kanya ariko nawe. Ndagaruka ntago ntinda ariko. Ntaribi ngagenda. Ese nari kuganira amabanga yanjye. Urukundo rungeza. Papa wanjye ubwire inkuru isi. Byagiye agaswingi. Ubwo nari nibeshye mwana. Ugirisha utu tugambo nk'umuntu nkunda nawe kujya ubanza no ku mutima rero. Nari nibye. Genda urebe neza. Ndazi. Yeah. 5, 5, Let me hit the beat drop. Ex wanjye ubu nzamushyira hehe Yesu we nicyo kibazo ariko umva yambwiye ngo agiye kunkaraga akarawundi k'ubusimati uzabona hose ahubwo ikibazo turi kuri yaraje wowe ushaka kuba wigenda sinyiri kuri repo yanjye. Oh my God, ura wowe. Yo baby wihangane disi. Mwana igihe wagendeye none reba ugaruke nari narambiwe. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Nari ngiye kureba umuniga wanjye hari staff twapangaga ariko zigiye gucamo. Uvuze ngo Ubwo muzanye n'agafone wawe. Ngumaye smartphone. Tugiye kujya tuvugana ndeba. Mwana uti Ahubwo dufate na selfie. Yes. Yego mana, shiri urakoze sinabona uko mbikubwira. Baby nzagukorera n'ibirenze ibyo wana. N'ubu. N'ubundi ndakwizeye rega, n'ubundi waje mbibonera ko uzavamo umuntu mwiza. Erega ninjye gisubizo cy'abahungu wari Ni wowe pe, ni wowe. Ni wowe ndabibona. Gamucike tu. Cika. Yesu we, ubu ngiye kujya njya kuri YouTube. Allo? Allo? Ko kitayifatara. Yes baby, bimeze bite? Indaya nk'iyi. Duhurire kuri wa murehe hahandi hari igisombe nyine, ndashaka ko hari utuntu tuvuganaho tu. Ubwo reka nikoze ndimo ndaza ngeze mu mayira. Uburyo mukunda mari mukunda nk'ihene imwe. Ndagukunda ku buryo utabyumva, ngukunda nk'uko imbwa ikunda. Yes baby, nuko urakoze yaba wahoraga unkunduye. Mva wandasiye akarawundi kino smart. Noneho nukunze gukuba nka gatanu. Erega nari ngombye gutera iby'inyuma nkagukaraga. Yesu we! Yesu we! Umva nanjye ubu ngubu umu ex wanjye naramukatiye. Ntiwabyemera, naramukatiye umuntu ntiyajyaga amana icyatanu ariko. Indaya nk'iyi. Bwa mbere unzaniye ino smart ahubwo twifotoze. Aro, uzi wa mudemu wawe Gakura asigaye amwigundirira, Ishimwe yaramufashe. Ngwino hano ku muriro, hano haruguru, uzi ibintu bari nubwo Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Ishimwe yawe. Ibi nibyo bita gutumika wadage. Atumika ibiki? Cyangwa wowe ntabwo ubizi warunda. Ubundi ibi biba byarasa. Urabinyetsanye myetse uvandimwe. Cyangwa n'ubundi. Twigendera aho. Twigendera. Production.